Turabashimiye inshuti bavandimwe muhora mukurikirana ibiganiro byacu, uno munsi tugiye kugaruka ku mateka, ku bintu byaranze itariki 6 z'ukwezi kwa kane 1994, ku ihanurwa y'indege ya Habyarimana. Icyo mbasaba ni kimwe, ni ugukora subscribe, ubundi mugatega amatwi iyi nkuru yose ikarangira, mukabasha kumenya aho ukuri guherereye ku by'ihanurwa y'indege ya Habyarimana, uko byagenze, uko byatangiye, intangiriro yose, uko amakuru ameze, uko amateka abivuga, uko ibitabo byabyanditse, buri kimwe cyose turakiva imuzi tukigera imuzingo, ubundi mubashe kumenya ibyanyu ibyo mukwiye kumenya. Nk'uko mpora mbabwira, iyi ni YouTube channel yanyu ibagezaho ibyo muba mwifuza kumva. Rero hari itariki 6 z'ukwezi kwa kane 1994, ubundi byatangiye ku itariki 5, Perezida Juvenal Habyarimana agize misiyo y'akazi ijya i Dar es Salaam muri Tanzania, yari agiye muri gahunda yo kuba yakumvikana n'Inkotanyi zari zifite ikibazo cyo gutaha mu gihugu, z'ukuntu bagomba kuza bakaba mu Rwanda, ariko Habyarimana we akaba atarabyemeraga, akaba yaravugaga ngo u Rwanda rwaruzuye, ngo rwaruzuye nta muturage n'umwe usabwa kuva hanze ngo yinjiremo. Yabigeranyaga n'ikirahure cy'amazi, ngo hagiyemo n'igitonyanga n'arimo ahasigaye yameneka. Noneho bari bari mu mishyikirano y'ukuntu bagomba FPR Inkotanyi bagomba kuza mu gihugu, bagafatanya kuyobora, bagafatanya kuba mu Rwanda nyine gutyo, bagahabwa imyanya mu buyobozi, mbega ku buryo bizera umutekano n'uburenganzira bwabo nk'Abanyarwanda babaga hanze y'igihugu. Noneho ubwo yari agiye muri Tanzania, bagiye mu mishyikirano mu bwumvikane gutyo, agira gahunda mu gitondo ari bubyuke agenda, noneho ku mugoroba yaganiraga n'abuzukuru be, ameze nk'ubabwira ati nzagende Dar es Salaam mbazanire iki? Abuzukuru be babashije kumubwira ngo uzatuzanire shokora, noneho arangije aza kubwira mama w'abana ati ningaruka uzanzanire abuzukuru banjye mbahereze ibyo bantumye nzabizane mbigeze aha ngaha. Noneho igihe mu gitondo agiye kubyuka agenda, ubundi ku bantu babashije gusura inzu yari atuyemo i Kanombe, yari ifite imiryango ibiri, imbere aho bakwita muri salo, imiryango ibiri minini, yasohokagamo yurira imodoka ahita agenda, ahita akomeza agenda. Noneho icyo gihe ntabwo abashije guca muri iyo miryango ibiri, ahubwo yagiye guca mu gikari, arazenguruka araza, arangije yurira imodoka, arangije aragenda. Noneho agiye ageze ku kibuga cy'indege, ikintu cyamutunguye, yaragiye ahita ahasanga umugaba w'ingabo za FAR icyo gihe, ingabo z'u Rwanda muri z'icyo gihe zitwaga FAR. Noneho aribaza ati ese uyu mugaba w'ingabo ko tutari dusanzwe tujyana bigenze gute? Arangije ahita abwira abaza uwo mugaba w'ingabo yitwaga Nsabimana Deogratias, bakundaga kuyita Castar, ati ko mbona uri hano ku kibuga cy'indege bimeze gute? Ati.